Sami gutsinda derby ukahita ukurikizaho match navango y'ikipe ntoya mu mibyizi witegura indi grand rendez-vous muri weekend result umuntu yava ko zari ziriya nizo cyane kuri aba bakinnyi bacu navango concentration ndetse na level ya professionalism itari ku rwego rwo hejuru. Ari igihe imbaraga nyinshi zishyirwa muri derby kumva ko ugomba gukina n'ikipe ikomeye ugashyiramo burimi yo hejuru, ariko ikipe nto y'Amagaju nayo rezilita mu gihe batsindaga ibitego bine yari bitsindwa 8 gahita uvuga ati ni ikipe nanone yo kunyagira, ariko hari igihe ubona rezilita zitandukanye. Niyo mpamvu usanga n'igitego cy'insinzi kibonwa n'umuntu ubwo utatekerezaga nka Fitina Ombolenga, we ujya mu kibuga bizi neza kadasanga mu mwanya ubanza mu kibuga akavuga ati reka nkore neza, mu gihe abandi basa nkaho bari mu byishimo byo ku rwego rwo hejuru. Nanjye ndebe ko nakwibutsa abafana ko nkihari kandi ndi umuntu utanga umusaruro. Batsinda icyo gitego akenshi bibaho ku ma equipe menshi, yo watsinze umukino ukomeye ukurikira ari igihe uba wishimye cyane. Unarebye nyuma gutsinda derby byakurikiwe n'ibirori byinshi, abayobozi barabakira bumva celebration. Ari igihe iyo umutoza adahise akora refreshment ngabibutse ko imikino gikomeje bashobora gutekereza ko Amagaju ari Amagaju nyine, Amagaju ahabwa 8, Amagaju atsindwa akavuga ko tsinze Rayon ujya bicana Amagaju atsindwa 8 kuva ko raza gutsinda byoroshye, ariko ikingenzi nuko wabonye amanota 3 kandi na amanota 3 abajyana heza kuko bagiye gukina Erimere. Umutoza yakoze n'amarotasiyo bamwe namwe arabizi atayakoze ahubwo yanatsindwa. Arabizi Ombolenga watsinze igitego Kagegeri yaruhutse agomba kuyakora kuko bano bagiye Mamadusi navuga ko abamenduka zigira kuresha nuko ruvuga ngo muri uhereye muri defense witwa Soane yari yajemo, ntabwo yego na Soane Clement nawe yaruhukijwe umukino wose. Clement yaruhukijwe, hanyuma Ombolenga Fitina yari yajemo, Ruboneka Bosco yari yabanjemo, Denis Omedere yabanjemo, Mamadusi nawe yari yabanjemo. Ubwo turi kuvuga ugereranyije n'abari batsinze equipe Rayon Sport ku bitego 4-1, ariko binanone bikwereka ko match ariko ni Giant Novi vinduka ziba zabaye bagiye bashe badasanzwe bakina Denis Omedi Ruboneka Jean Bosco Fitina Ombolenga Soane. Ni umwaka w'imikino ujya gutangira twakoraga ikipe ukabona ko equipe ya EPR ifite equipe A niyo wavuga ngo ufite indi B twabaraga uyihaye irindi zino ukashyira muri championnat, naga ko ni ikipe nayo ishobora kuba yakina. Urumva ikipe igiye gukina ntabwo burya revo z'imikino ari zimwe, kubera ko kiriya cyari igikombe kidafite ahandi hantu nukibura uri buze kwikosorera. Icyambere rani match ibikomeye urabizi ubu gitegurwamo ya EPR kwitegura abayobozi ku nzego zitandukanye cyane cyane mu ngabo basura equipe ya EPR kugira ngo bagire ibyo bababwira amagambo abamotiva cyangwa bategura kuri la match. Navuga ko concentration ya derby ibitandukanye n'indi mikino ni nabyo niyo mpamvu wabonye n'uburyo batwara kira gikombe bakahita bashimirwa. Ibyo bibe bitandukanye nuko bategura n'imikino, ntibivuze ko indi mikino utagomba kuza kuyitsina, kubera ko cyane ko iyi ni championnat, iyo championnat niba izakugeza hahandi bizatuma ukina Super Coupe. Ariko none ntabwo bivuga ngo ni ugukomereza ngo wone watsinze ngo Rayon Sport 4 ngo ikipe y'Amagaju ikaba yarari ibitego 8 ngo kuri ari ngo uvuga ngo utushyiramo bihwanye ngo ubwo nayo igomba kuza kurya ibitego bishoye. Siko bemezwa ko ayo Magaju nayo yarwanaga n'ubuzima nuko arimo ararwana no gushaka amanota yo kuza kuguma mu cyiciro cya mbere. Ariko none ni nabyo navuga ko ruvuga ngo atubwiye afana CDS yavuze ngo niba muzajya mutsinda ibitego bine mujye mumwira ngenza, bikwereka ko ntabwo umutoza uwo mukino uri aggressive. Navuga ngo nubwo ejo warawogeje ariko nanjye ureba ku televiziyo nubwo cyaba igitego kimwe kikaza ku gitego kimwe kubusa, ariko mu buryo bwo gusatira kure mu buryo gushaka ibitego ntabwo navuga ko miza muri ikipe y'Amagaju hagiyemo imipira mishoro kuvuga ngo nibura kwa kuri tubara ngo ikipe yatsinzwe igitego kimwe yatsinze igitego kimwe kubusa, ariko nibagerageje nk'amashote nka 15 kuko ko ugiye kureba navuga ko ni nka shot on target zitarenga kuresha ikipe ya EPR. Ubona ko umukino wa EPR ntabwo uri aggressive, ko n'igitego babonye no mu defense nyirango witwa Saidi wo mutima defense wakuye umupira ya centre akora control n'igituza umupira kugira ngo ushyire muri muweshere cyangwa se murebera yahendutse aho kura bwa ugarura awereza umurefitera kuko n'umupira kuyo ni wanava no muri box kandi nta contact yararimo yarari free aguma kuba yawutera akawushyira muri ani yawushaka kwawushyira muri kone cyangwa se akarawudegaje kurutuko yawudegaje muri rusange. Bikwereka ko siri n'wikipe ya EPR yabonye amanota 3, ariko umutoza aracyafite ikintu cyo vuga ngo ibitego nibi kiza kuba kimwe, ariko nibura adversaire twamuhabije kibuga twayicuritse ku buryo aza kuba homekera mu kwa. Si cyo kintu cyo kibura kurana w'ikipe ya EPR. Resultats ayibona igitego kimwe yabona amanota 3, arimo arabara arimo aragera ikipe ya
ya polisi, ariko Al Hilal yamaze kumufata ntiruzuza iyo mikino nubwo kuzatoneka amakipe ubwo yo muri Sudan azafata imyanya ukwayo, ayimbere mu gihugu nakaza gufata imyanya ukwayo kugira ngo tumenye ikipe izagarurwa muri CAF Champions League. Ariko ubona ko muri phase retu mutoza Taleb akene icyo kintu cyo kuvuga ngo iriya mentality iriya myumvire twabonanye abakinnyi ku mukino wa Rayon Sport, nubwo mu kwitegura hari izindi mbaraga ziba zabayemo n'uburyo bayiteguramo, ariko ntabwo mu kwifata bavuga ati ni gute nakora copy paste, nubwo abayobozi nawe akaba yanabisaba n'abayobozi bavuga ati match zisigaye zo muri phase retour shaka tuzitegure muri wa buryo wegera ubwo buyobozi, ariko ira aggressivité cyangwa se kuri kuyobora umukino nkuko tubanye ku ikipe ya Rayon Sport tubone ikipe ya EPR, kuko atari byo muri phase retour amakipe nkarwana no kutamanuka azakomeza kumugora ajya abona resultat yasufuye, kandi nawe binavuga ko akenshi ibona resultat wasufuye igitego kimwe ku busa nta garanti ufite cyonye ku 3 na kangahe ikipe ishobora kwa kwishyura, birasaba ko agira icyo kintu cya dominance no kugira umukino kuza gutegeka adversaire ku buryo muri phase retour azaba ahabya aba adversaire. Nakoze cyane Al Hilal rero Al Hilal Rigani yatsindaga ikipe ya AS Muhanga 3-0 mu mahoro, byari bihagije. Benshi bibazaga ngo biraza kuba bingahe, ariko Muhanga yabiriye iritahira. Nibyo ikipe ya Al Hilal ifite isomo iri kudusigira hano i Kigali, ni naryo rijya guhura n'ibyo Mugargo yaravuze, iratsinda ibitego byinshi. Kuri ubu ngubu Al Hilal imaze gukina imikino 14 ariko imaze kwinjiza ibitego 35 mu mikino 14. Ugiye gushyira ku mpuzandengo ni ibitego birenga 2 kuri buri match. Ariko ikipe ikurikiye muri izi zacu dusanganwe abantu bashobora kuba surprised, ni ikipe ya Musanze ifite 24. Iyikurikira mu zimaze gusinda ibitego byinshi. Urumva za APR zifite 21. Aze se kagurishije Chebasi izongere bibone muri phase retour yarafite 9 muri byo 24. Ubirebe kugira ngo mve nk'iyo statistique uryo itangaje Ruvuyanga, kandi ubwo nari Hilal yakinnye igice kinini cy'imikino yayo idafite ekipe yabo ya mbere cyane. Hari n'abagiye muri AFCON iravuga ati twe turakomeza nta kibazo. So urugero uzi ko polisi ifite ibitego 18 ari ya mbere, Al Hilal iyikubye hafi kabiri kuko ifite 35 kandi ifite imikino 14 gusa. 18 gukuba kabiri ni 3-6. Erega harabura kimwe kandi gifite ibirane 3 kuri yo. Kuri yo ifite ibirane 3 kuri yo. Polisi Marine irusha gutsinda ibitego byinshi na Gicumbi irusha gutsinda ibitego byinshi. EPR na Gicumbi ibyo muvuga no gushyira mu izama pa gutsinda ibyo bazigana gutsinda mu izama uko kwinjiza nabwo. Niyo mpamvu twavuga kuri EPR uko kudomina nyine iyo dominance yo mu kibuga ugomba kugira nubwo bya defense twajya kwireba nyuma, ndetse ko no kuzigama izigamye 25 n'izigamye byinshi. Kandi muri Al Hilal hahinduka karite y'abakinnyi, ariko style y'imikino ntihinduka. Habe hagiye 10 habe hagiye 5 abakinnyi bari mu kibuga bakina iby'umutoza ashaka gukina. Nge rero mbihuje n'izi zacu zo mu Rwanda ufashe nka APR muri season nibwo ikoze rani imikino 5 ikurikiranye itsinda. Ubundi byari byarayigoye gutera mu ntangiriro, yaratsindaga ikanganya igatsindwa igatsinda ikanganya gutyo nyine zikaba ari mixed results, kandi match 5 burya zikurikiranye burya iba ari perfect run, biba bigaragaza ko ako kantu nyine ko kugira iyo winning momentum. Erega polisi kingize ya mbere nuko yatsinze 6 yikurikiranye ibanza. Urakoze cyane. So icyo rero ni ikintu APR ikoze, ariko nka Al Hilal kuva itsinze gore ya 3-0 iyo ubiri kwinjira mu mikino ubu igiye kuba imikino 8 itsinda yikurikiranye. APR igeze kuri 5. Hari ibintu rero mbona byasiga nk'amasomo mu gihe ikipe zazasubira iwabo. Nabonye ngo n'intambara mu mijyi n'imwe iri kugenda ihosha ku buryo erega buri ikintu abantu bagomba kumenya bashobora no kuzakina iwabo Star. Iyi Al Hilal na Al Merreikh zifite equipe B ziri gukina champion wayo, ariko abantu bakwibaza ngo kubera iki zikina champion wayo bakaba zitariyo. Nuvuga ngo kubera ko champion iri mu gihugu kirimo ikibazo cy'umutekano, kafi bibara ngo hari igihe umutekano waba muke champion igahagarara. So beta yuko tuba turetse mukazatubwira ko ijana muzakina bakavuga ko 100% umutekano wabonetse noneho tukaba go ahead. Ariko amakipe afite equipe B zo zikiri gukina champion wabo, kandi itegeko rya CAF rivuga ko iyo utakinye champion ngo irangize ntiwemerewe gukina amarushanwa mpuzamahanga. Ngicyo navuga badusigira gito sirito nko kuri APR nk'ikipe nkuru. Buriya agahigo kawo kipe yagize amanota menshi muri champion gafitwe na Rayon Sport ya Masudi Juma 7 harya 7 muri ayo gutyo. APR nigigeza nyine kuri iyo level kandi ibifitiye ubushobozi, kandi yakoze na beaten run. Yego ifite rero ubushobozi bwo kuba yatsinda ibitego byinshi nkuko abikoze kuri Reyo.
kuko ntibyumvikana avuga ngo ukuntu utera bireyo bitatu ukayitera bine ukayitera bibiri ariko izi zindi ukazisenda bibiri kimwe ku busa nyine ubona haba harimo ikintu cyo kubura akantu ka concentration. Rero hari ikintu Pep yigeze kuvuga nabwo yari yatsinze ibitego 8 ikipe ya Southampton dusoza aravuga ngo iyo utsinze ikipe ibitego wagombaga kuyitsinda donc uburyo bwose wabonye ngo uwihaye ubutabera bukwiye birakwiye ko APR ihereza amakipe ubutabera nk'ubw'igihari. Mugaragu wavuze ikintu ngo kuri Reyo bakoresha imbaraga nyinshi hazamo n'ubuyobozi n'imbaraga ko abwa ati please ntimuyibabariraho mubona hose mukubite yewana mukubite mu babazo uko bishoboka byakabaye ari ikita rusange ku makipe yose. Nibyo bituma wubaka icyo kintu cyo gukora amanota menshi nabyo birema niyo mentality hejuru mu bakinnyi nabyo biguprepara mu mikino nyafurika uzajyamo kuko burya abakinnyi bagiye bafite amanota menshi baratsinze ibitego byinshi batarafite mu bitego 20 Mamadou afite mu 10 Toga afite muri 20 gutyo mufite abakinnyi bari bose bafite imibare ishamaje biba byaraboostinze confidence yabo ariko so umutoza gusa icyo gihe harimo n'uruhare rw'abakinnyi nyine kuba concentrated nicyo twavuga ariko perfect sofa urabona ko APR ndetse na Al Hilal na Police nge navuga ubwo ikindi ngo naje nadusoza kora ko na Al Hilal ejo nge narayikoze na nayirebye ikintu umutoza Laurent yamaze gusetinga we muri ino championnat ikoresha mu buryo bwose bushoboka ariko aviza muri Champions League aravuga ngo ni gute kuko ikipe ya AS Muhanga ntabwo yigeze atangira yimenasa oya yaravuze ngo reka ntangire nyine ntashaka igitego mu minota ya mbere abategura icyavuga ngo muri CAF Champions League ashobora kuzahura n'ikipe izatangira nkubise pressing nkananirwa ngatinda kwinjira mu mukino hanyuma agavuga ngo ese ninanirwa kwinjira mu mukino ni gute nzakora iyo transition kuvuga ngo ninje mu mukino ninze hanyuma aho mwinjiriyemo ndaza kubona resultat gute ibyo arabikoresha ariza aravuga ngo ubu ngubu njye gushaka igitego nkoresheje attaque nyuzemo hagati akabikora akabona ntibikunda kuko ikipe ya AS Muhanga yose yakiniraga inyuma imipira bakayikora inyuma bakajugunya avuga ati niba ikipe nimura n'ikipe yafunze ndakora iki reka none nje muri football iri wide imipira yose igikinirwa mu mpande ya kipe imere nk'ari chambaride haza kuboneka ama espace kuko nibitego jo batsinze byose nibitego byo vuga ngo na attaque pass kuzamuka gukora passe enye bakinjira muri box umuntu akaza gutsindira muri box kandi nta mukinyi umufasha so navuga ko icyo kintu cyo kuvuga ngo arere kuvuga ngo uburyo bwose umutoza avuga ngo mu buryo muri tactique reka ntegure nige ngo adversaire ufunga namusenyane adversaire utagira ntera pressing nge nabigenza nte kugira ngo iyo pressing nzarwane nayo hanyuma nze kuva inyuma ngaruke kandi nze kugira iyo dominance so navuga ko ayo namasomo ku ikipe ya Al igomba kuza gusigira amakipe hano mu Rwanda akaza kwiga kandi nuvuga ngo iyo ni mentalite y'abantu bavize ko kujya muri Champions League. Bakoze cyane ndabona ibiciro bya Rayon Sport wene tujyaho Rayon Sport igomba gusura ikipe ya Al Hilal niko ni Al Hilal igomba kwakira Rayon Sport ubundi byari bimeze Rayon Sport agomba kwakira iravuga iti ntabwo dusubira mu mahoro depense abafana barababaye n'ikira stade irahenze ntabwo tubishaka mutujyane Nyamirambo ariyo niyo agomba kwakira yego Al Hilal arababwira ati turashaka ibibuga by'ibyatsi uko turitegura Mamelodi tuzakina ku byatsi niba mufite ikibazo cya stade reka twe tubanze tubakire ntabwo ariko yatangiye Sami iyo yatangiye babwira ngo nta kibazo turabishyurira yaravuze ati niba mufite ikibazo cy'amafaranga yo kwishyura stade turakoma oya turayabishyurira yose ariko tubakira ariko dukinira nyine turayabishyurira n'amafaranga y'abafana mu yajyana ubundi urumva ko byasandigaga nk'ari nko gusuzugura ikipe nyine federation yashyize mu gaciro avuga ati koko Rwanda Premier League biravuga iti ari umushyitsi oya ni impunzi wenda tubyita uko ni impunzi n'abashyitsi byitwa ngo bishyuriye ikipe yo mu gihugu stade bakiniyeho ibyo bintu bizitwa iki kandi nk'abantu amakuru namenye yo muri Rwanda Premier League no muri federation no muri ministeri leta ngo yarabwiye ngo izi kipe zo muri Sudan ikintu uzazakenera muzazifashe kabisa buriya mwari muzi ko mu sponsor babo bano baba bari kuri stade mu mikino nyafurika harimo Visit Rwanda irimo nyine ntabwo bayambara kuri jezi ariko kuri mikino ya muri aba bantu muri aba ba partners baba bari kuma pitch nyine irimo Visit Rwanda irimo dufite ukuntu rero turi gukorana n'izi kipe neza ariko aravuga bati ni mu bihindura nkuko Samir yarabivuze bahindura fixtures ni muhindure bitangira ariyo yakira
Rayon Sport izakira retour wenda Yego, Rayon izaba sinakera. yaratrapye yatsinze ni mu kwa kabiri ku munsi kuri 19 Rayon Sport izahita yakira Al Hilal ariko Rayon Sport ako kana abantu bakavuga bati iza kuba yatsinze APR yari bihita yari buhita ijya mu mahoro Cyane, kubera ko cyane. turongera turayuzuza kuko Cyane. abantu baraba bari Baraza ku bwinshi. so bapimye ikirere bari batari kumunayishyura amafaranga ya stade amahoro twakubiswe abafana batishimye ubu bazaza ntituraba dutanze amafaranga y'ubusa babirangira bavuze bati bari batekereje kwijyana kwa Pere ari yari yavatira ngo dushaka ikibuga cya synthetic so rero ibyo Kwitegura federasiyo yanzuye nibyo na Rwanda Premier League Al Hilal irabanza yakire Rayon Sport zakire retour ntabwo match iri saa 12 nonyine babyitiranye Ni saa saa 11 11 n'igice saa 11 n'igice Al Hilal izakira Rayon Sport nabonye n'ibiciro bamaze kubishyira hanze hejuru ngo ni 2 muri upper hanyuma hasi nabwo ni 2 nta gihinduka byose ibiciro hasi no hejuru birafirangana Legirani hanyuma VIP ni 15 VIP ni 30 Skybox ni 800 mu gihe executive seats ari 50 abareyo mugura amatike mujye kureba Al Hilal ko abafana ba Al Hilal bo ntabwo nahamagara kuko ntabwo irabafite ariko irabafite usko nabo bafana arifatiriro yafashe Al Hilal Ariko ni ejo. bazifanira abo ni sabare ni bafana Al Hilal ejo njye na w'Imana irafane kirebe yo twese abadacogora abadacogora babaye akazina keza ka Kinyarwanda bafite ukuntu ejo bari nka 30 muri stade amahoro ariko barayititije kandi amajwi ukayumva bafana, bro. nta mikoro bakoresheje ari amajwi yabo nta mikoro nta zindi baba device bikoresha bafitemo osi morale noneho batangira ari umutaramu naragapostinze ambwira nyine translation yabyo bavuga ati this is Hilal ubundi Hilal mu kinyarwanda ni ukwezi ukwezi ntabwo nawe karongo mugafitemo Hilal ni ukwezi ariko uzi koko muri iriya kipe ya Al Hilal yo muri Saudi Arabia muri nuza Europa yari ukwezi igice cy'ukwezi Hilal ni ukwezi ubundi nkuko Mereke ari umubumbe wa Marisi cyane hanyuma ati this is Hilal this is the leader this is the king abanyasudani ngirira nimero bajya bambwira ati iyo niyo kipe yacu niyo kipe ya mbere muri Sudani nayindi ariko ikinyamatsinda ya Champions League inshuro zirindwi zikurikiranye ari Mereke bayishinja ko ngo iyo yaheze kuri gakondo ngo imiyoborere n'imitekerereze ngo irarikayike ngo ntabwo ijyana naho isi nuko igeze batarafix umunsi wa APR na Al Hilal ariko ndashaka kuzareba iyo match nitonze wabanje ukareba Mereke se na Pere na APR Oya, narebye nabi APR Mereke n'amasaha bagena nayo yahindutse ni saa 9 ku ku cyumweru ku APR mahoro saa 9 ku cyumweru reka saa 11 n'igice Kuwa gatandatu. zose ziri hamwe muri stade amahoro oya APR regional APR oya iri ku mahoro zose ziri hamwe zose ni ku mahoro ariko agashya no kuri match Al Hilal na Rayon Sport amakuru twaha abantu nuko Manchester derby izerekana mu mahoro kugira ngo abantu bataza kuvuga ngo twabuze turebera match ibyo ni Hilal na Rayon oya hari Manchester derby iri kuwa gatandatu saa 8 n'igice nagize gizerekana na match ngo bazayerekanira mu mahoro saa 10 n'igice saa 11 n'igice hazeri yego nibati kwa kundi uvuga ngo umuntu ngo reka manze ndebe match sometimes n'imvura ikagwa uri nk'inyamirambo kabati ntago ndibujye ku mahoro wowe ujya muri stade urebere match muri stade hanyuma ukomeze urebe match kuri za ekranje zo muri stade bya ekara rwose ngo bizaba birimo Manchester derby hagati ya Manchester United izaba yakiriye Manchester City ubwo rero ni match zizaba ziri mu weekend zikomeye cyane tugomba kuganiraho ejo kuwa gatanu ndetse no kuwa gatandatu oya ukwezi kwa mbere no kwa kabiri kurarangira zose zihura na Mereke na Al Hilal zihurira hanyuma muri Murera rero nibyo Rayon Sport rero Ruvuyanga ubu bakaniye baravuga bati nyuma yuko nkuko mwayibonye mu Rwanda bya bintu byo kuvuga ngo umubare w'abakinnyi ngo bemewe ngo bahabwa lisanse ngo ni 30 cyangwa 33 ngo we wamaze kubuzuza abantu bemerewe kubarenza murabizi ko itegeko ryahindutse iyo umukinnyi agiye wemerewe kumusimbuza ariko iyo teko none ryararikayike nk'iryari Mereke mugani cyari rya niba umukinnyi wa mutransfer agomba nari kuyu mukinnyi kucyubara ko nyimufite kandi namure wa mugani bu muri yavuye muri systeme yagiye ko ari empty space so ubwo rero ni imyaka rikajya 2024 uza gutegura uko ngubwira abantu ko bagura ku kanyenyeri nyine iyo tike ya Al Hilal na Rayon dusubire babwira uko komeza akanyenyeri 939 akanyenyeri 3 akanyenyeri 2 urwego gasubiremo neza witonze babyumve batavuga ngo ntitwakumvise akanyenyeri 939 akanyenyeri 3
akanyenyeri 2 urwego birasobanutse. Hanyuma rero ubwo gahunda ariko n'ubu byagora yageze kuri stade afite amafaranga stade Amahoro Cyangwa ndizuzura ntabwo wabura uko winjira cyangwa ni cash. woza afite amafaranga ntuzabura uko winjira. Hanyuma Reyo iravuga iti twamaze kurekura abakinnyi babiri bo murabizi ko bamaze kumvikana baratandukanye. Abdelaziz Yego Abdelaziz Rivaldo nande wundi this way Rayon Sport yarekuye niba Sefu baramurekuye Sefu ntabwo yari yagenda ahubwo ari mu biganiro na ba Sefu na ba Pavel Nzira na ba Musore Prince na Adama Bagayoko kugeza ubu ngira ngo bari bararekuye n'umwe ni babiri. Abdelaziz ne uzwi official nyine uwo twabonye ni Rivaldo ariko na Pavel biri mu nzira nawe ashaka gusohoka. Reyo rero ngo irashaka kumvikana nabo bakinnyi bose twari tumaze kuvuga igatandukana nabo ariko ikinjiza aba bakinnyi bakurikira. Reyo ishyize imbaraga mu bakinnyi b'Abanyarwanda. Umusore wa mbere ni umudefanseri yitwa Mukire Confiance, ni umudefanseri w'ikipe ya Marine. Uyu musore Rayon Sport ngo ashaka kugura amasezerano ye ikamuzana muri uku kwa mbere, ariko murindire mbanza mugara abakinnyi mwumva ikibazo ngo kiri. Rayon Sport irashaka kugura Oziana Kennedy akina 6 muri Bugesera, nawe ni ukugura amasezerano muri Marine ahubwo Oziana Kennedy yagiye muri Marine yahoze muri Bugesera muri Marine nawe akagenda. Undi wagiye ni Mohamed Sheri, ni babiri nibyo. Mohamed Sheri ntabwo nawe mumwibuke neza yagiye kera we wagiye shaka numvaga ndi kuri buri iryo zina ni yamaze no kugera mu nzu ye uriya mugumana. Undi ngo ni Hakim Hamisi wa Gasogi barashaka umukinnyi ukina 10 numero 10 w'imbaraga abati dukenewe umukinnyi. Hari Obed wa Mukura ni umusore ukina kuri kabiri abantu baramuzi ndetse na Yannick Mukunzi ari mu Rwanda mwana nabonye muri vacances ariko amasezerano yararangiye hanze atandukanye n'ikipe ye nawe baravuga bati twamugumana hano mu Rwanda. ariko Yannick ayo makuru ufite kuko byo byari na hafi we yaraje ngo kurira match ko yarahari we yabonye uko bimeze anumva ya makuru yaraherutse avuga muri Rayon Sport aravuga ati aka kaya sinabanyigarutse muri bamwe ngo baramushaka abandi bati sinabanyigarutsemo undi akabati none se nimwaguza abana mukaba muri kubarekura ba Rivaldo badamasaba ni muri kubarekura ni mumureke niba kuze se bati dufite abakuru benshi akuze kurusha Emerisi nibyo bari kuvuga n'abavuga nyine baba bati dufite Emery dufite Serumogo dufite abandi bakinnyi bakuru turamuzanira iki. Umva rero ikibazo gihari muri umuto y'abagumana ninde bamaranye imyaka 10 baguze umukuru utanga umusaruro akagenda bikarangira. Ibibazo bitatu byibazwa muri Reyo dusoza. Icyambere ni iki, abana bati ubikihutirwa ni ukugura abandi bakinnyi nabo dusanganwe ko mubizi ko Rayon Sport itarahemba ukwezi kwa 12 mukaba mwarahawe mugiye guhabwa miliyoni 20 na Ferwafa ko abagore batwaye igikombe cy'amahoro. Ikipe y'abagabo yagahawe miliyoni 10 ariko izo miliyoni 10 Boni Mugabe yavuze ati ndahita nzigumana ati kubera ko mwandikisha abanyamahanga 5 kandi umunyamahanga yandikirwa miliyoni 2 ubwo nyabahaye ntimwazanyishyura rero ndabazi. None se uri Ferwafa yabanditse gute itishyuwe nyine yari abakopye ariko ibonye yibafatira mu cy'amahoro igomba kuyabakata. Ariko niko bigenda no muri FA Cup buriya no mu gikombe cya Afrika iyo wabonye ikarita babanza bagakatamo bya bindi byose bakagwasiga. Rero baravuga bati skorera ba miliyoni 22 mwari mubonye miliyoni 20 zivuye mu gikombe cy'amahoro kwera amafaranga y'abagore uteranyije payroll yari ni miliyoni 44. ndavugira abagore ko hari mubonye 42 mwahembye kwa 12 kuko mbere nako kugeze hagati kandi ubwo rero hari abakinnyi gifite amarokritoma ba Pavel Nzira n'abandi baravuga batesa aba bantu aba bakinnyi bari kujya kugurwa Samiri na Mugarago mu mbwire aba ba Mukire Confiance barazira ubuntu se bagurwa barajya kubagura sizo profile za barushema abantu bati Oziana Kennedy ati barishare bakina 6 ni bahagije ati ba Hakim Hamisi barusha bakitoga ba Obed wa Mukura bati barusha bakamange bo ntibari bameze uzi umuntu wenyine muri zo recruitment bavuga ngo waba ugenda ni Obed kuri kabiri abantu bari kwensista bavuga bati abantu bashaka ngenda vugira abagore hari na TV hari ivuga ngo nta bakinnyi dufite ariko saba bo bagiye kugurwa bafashwe neza saba haribo reka dusoze ahandi reka mvugire n'abagore niba abagore bajya muri Kenya bakajyana na bisi babuze amafaranga niba batsindiye amafaranga nibayahembwe bareke kujya mu bindi by'abagabo. Hanyuma reka nongere babwire ko musaba facture za IBM kugira ngo mwibakire igihugu ubu ngo bari gahunda yitwa Inoti kanza akanyenyeri 562 urwego ugahitamo 2 ufungura
ukora pini yawe hanyuma ukazajya ugura amashanyarazi ukishyura amazi ukagura abonoma ya televiziyo byose n'amayatime byose ku buntu kohereza ukanakira n'amafaranga hanyuma ukomeze usabe fagitire ya IBM buri gihe cyose ugize icyo uhaha hanyuma ukomeze wibakira igihugu ibindi bisobanuro 6337. Yego umurenge wa Kagame Cup uzatangira ku munsi w'ejo Kigali. muri Kigali ejo mu bagabo igikomere zakina na Bumbogo mu gihe Gisozi zakina na Jabana kwa Boringo rwose urabona yuko bameze neza cyane ubwo rero muri Gasabo bazakina kuri Yereka hari n'ahandi mu bice bitandukanye byo mu gihugu nabwo umurenge Kagame Cup uzatangira kazabigaruka ku munsi w'ejo nyiri